Coach Karim, tubasanze mu myitozo ya APR mwitegura shampiyona y'umwaka wa 2019-2020. Mwiteguye gute ikipe ya APR mubereye umutoza mukuru yiteguye gute? Murakoze. Imyiteguro twayitangiye kuva mbere, hari n'amaraso mashya yagiye aza muri ekipe. Twiteguye neza, tugiye guhatana, turebe ko twatwara iki gikombe cy'uyu mwaka, kubera ko urabona ko APR hashize igihe iratwara ibikombe. Intego y'uyu mwaka dufite ni ukugira ngo dutware ibikombe. Niyo mpamvu twarekurisa abakinnyi bafite ubunararibonye bagiye batwara ibikombe kugira ngo turebe ko twagera kuri iyo ntego natwe. Abamwe mu bakinnyi bawe barimo bakaceka bavuga ko uyu mwaka intego byanga by'ibakunda ari ukuzana igikombe, nawe urabyiyemerera. Ariko muri shampiyona, abantu bakurikirana shampiyona ya basket mu Rwanda babona amakipe abiri gusa akomeza guhangana. Ikipe ya APR urizeza abanyarwanda gute ko yiteguye guhangamura ayo makipe abiri? Yego, abareba basket buri gihe iyo bavuga finali yari yose haba hari Rege Patriot. Icyo rero nicyo dushaka kugira ngo duhindure, tubereke ko natwe twaje tuje gushaka ibikombe. Ibyo reba, kubera ko iyo twazanye abakinnyi ntabwo uzana abakinnyi kugira ngo uje ushake umwanya wa gatatu. Twari turi ku mwanya wa gatatu, ubu intego yacu ni ukugira ngo tutware igikombe. Kandi nyega ko ibyo byose hari muri uyu mwaka, hari maturuma menshi, hari shampiyona, hari playoff, muri aho ngaho ndumva harimo ibikombe tuzatwara. Kandi nkeka ko intego dufite ya mbere nk'uko gace kabibabwiye ni ugutwara igikombe, tugasohokera igihugu nkatwe nka APR, kuko ni inyota dufite, yaba abayobozi yaba abakinnyi twazanye, buri wese afite inyota yo kugira ngo agaragare kuri urwo rwego. Ikipe ya Patriot nayo yaguze abakinnyi benshi, Rege nayo ni uko nguko, namwe Meme na Espoir, ni iki ushingiraho uvuga ko APR kuri uyu mwaka none tubogiye kubona itandukaniro? Itandukaniro ni uko twari dufite abakinnyi, tugura abandi, tuzana abandi. Abo twazanye ni twagiye tureba aho tudafite intege, tukongeramo abakinnyi kugira ngo tugere kuri urwo rwego rwo gutwara ibikombe. Yego, za Patriot, Rege, Espoir zazanye abandi bakinnyi, ariko ibyo tureba ntago aribo ko abo bazanye. Twebwe icyo dushaka ni kugira ngo dutware ibikombe, ntago tuzareba kuva ngo bazanye kanaka. Intego dufite twebwe ni igikombe. Kwa gatanu mu ntangiriro za shampiyona urahera ku ikipe ya Espoir, uratubwira muyiteguye gute? Unatubwire abakinnyi barimo hano muri ikipe yawe ya APR bavuye muri Espoir, bo urabategura gute ku buryo bagiye guhura n'uyu mukino w'ikipe bahozemo mbere? Yego, shampiyona yatangira kwa gatanu, ndatangirana na Espoir. Espoir ni ikipe isanzwe mu mateka ya basket kuva kera, nanjye natangiye gukina basket numva Espoir. Natangiriye muri APR, ikipe twari duhanganye cyane yari Espoir. N'ubu nubwo uvuga ngo APR wenda nta mbaraga igifite, Espoir nta mbaraga igifite, twebwe iyo turi gukina Espoir na APR aba ari urugamba. Rero iyo match azaba ari urugamba. Dufite abakinnyi babiri bavuye muri Espoir, nibo bagomba kutugida barebe uburyo tubigireho uburyo Espoir yakinaga kugira ngo tubashe kuyitsinda. Ariko dufite amahirwe kubera ko dufite abakinnyi abara bavuye muri IPRC, hari abo bavuye muri Espoir baje kongera imbaraga nyine iwacu. Dufite amahirwe ko tuzatsinda iyi match kandi turabyizeye. Abo bakinnyi bo bavuye muri Espoir none tubwire ubo urabategura gute? Kuko aba ari urugamba cyangwa se nabyita nka derby nyine cyangwa se guhangana cyane, iyo wavuye mu ikipe ukayisubiramo mugiye gukinana, bo urabategura gute? Yego, hari uburyo ni ukubaganiriza bumve uburemere bw'ira derby uko bungana, bumve ko uburyo baganiraga nka Espoir bagiye gukina na APR ni nako natwe tugomba kubategura, tubabwira ko ari urugamba tugiyeho kugira ngo dutsinde Espoir. Yego.
kubakunzi b'ikipe ya APR barahari benshi kuko ni ikipe yabayeho kuva kera murabizeze cy'uyu mwaka urabakangurira kuza kureba ama match ariko se bushimangiriza ikintu nyine kiza kizatuma baza kuri match ndetse kandi banakanatahana n'ibyishimo yego icyo nabwira abakunzi ba APR barahari nubwo batajya bagaragara ariko ni uyu mwaka tugomba kubereka ibintu byiza kuko ni umwaka w'ibikombe ni umwaka tujye gutwaramo ibikombe ni umwaka twifuza gutwaramo ibikombe kandi nkega ko bagomba kuza kudushyigikira yego baravuga ngo ikipe yishakira abafana natwe uyu mwaka niba aba bafana bacu bagomba kuza bazane n'abandi natwe tuzishakira abandi kandi tuzabigeraho